Igihe wizeraga Kirisito, igihe wabwiye Yesu ngo: "Yesu, ngwino umbere umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye," uwo munsi Umwuka Wera yamanutse muri wowe. Haleluya! Kuko Umwuka Wera niwe wakwemeje iby'icyaha, niwe waguhindukije, niwe wahamije Kirisito muri wowe. Nta zindi mbaraga zihamya Kirisito muri twebwe, ni ugukora ku Mwuka Wera. Haleluya! Uwo munsi Umwuka Wera yarururutse akorera muri twebwe, gusa ntiyabonye aho yagukira kuko tutamumenye, kuko tutamuhaye umwanya, kuko twakomeza kubikora nk'uko twari dusanzwe tubikora tukiri twenyine. Ijambo ry'Imana mu Bagalatiya ibice 4 umurongo wa 6 haravuga ngo: "Muri abana bayo, nicyo cyatumye Data yohereza umwuka w'umwana wayo mu mitima yacu." Ntabwo yamwohereje mu bashumba b'ibunaka, ntabwo yamwohereje mu batambyi b'ibunaka, yamwohereje mu mitima yacu twese abamwizeye. Haleluya! "Muri abana bayo, nicyo cyatumye Data yohereza umwuka w'umwana wayo." Za mbaraga zikura ibintu mu nzira, za mbaraga zihuha inyanja igacikamo kabiri, haleluya, kwa gukora k'Umwuka Wera, Imana ubwayo yarururutse iza kuba muri wowe umuntu usanzwe. Amen. Uyu munsi ntugenda wenyine, uyu munsi ntabwo ukora wenyine, ufite partenaire. Haleluya! Ufite associé, ufite umufatanyabikorwa utari kure, utari ku ruhande, uri imbere muri wowe. Umufatanyabikorwa ushobora kumusonzana, ushobora kumunagirana ibibazo kuko ari bunaka, ashobora gutura muri Amerika, wowe utuye mu Rwanda cyangwa utuye muri Kongo, ariko uyu mufatanyabikorwa twahawe atuye imbere muri twebwe, cyangwa ukabimenya ubuzima bwawe bugahinduka. Haleluya! Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abikorino, ndagira ngo uyu murongo ufate mu mutwe. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abikorino, igice cya 1 umurongo wa 9. Mutegereze muhagera bafite Bibiliya. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abikorino, igice cya 1 umurongo wa 9, ngo: "Imana niyo kwizerwa yabahamagariye gufatanya n'umwana wayo Yesu Kirisito umwami wacu." Imana niyo kwizerwa yabahamagariye. Wowe yakuye mu gasura, rikamukura Rusizi, rikamukura Nyamasheke, nanjye ikankura Nyamirambo, rikamukura Nyakivara, undi ikamukura i Bujumbura, undi ikamukura Kinshasa, hahandi hose yaduhamagaye dukura, hari ikintu yari iduhamagariye: gufatanya, haleluya, n'umwana wayo Yesu Kirisito umwami wacu. Kuva igihe yampamagaraga sinongeye kuba njyenyine, kuva igihe yaguhamagaraga ntiwongeye kuba wenyine. Ushobora kwiyumva uri wenyine, kumva abantu barakuretse, kumva abantu ntibakwitayeho, kumva abantu baragutaye, ariko kuva igihe yaguhamagaraga, yaguhamagaye kubw'impamvu. Haleluya! Yaguhamagaye gufatanya n'umwana wayo. Ntabwo mukiri abantu batandukanywa. Nagira ngo uyu munsi ubimenye, wakire gukora k'umwuka w'Imana muri wowe. Haleluya! Umenye ko ufite associé, ufite umuntu mufatanyije buri kintu cyose. Ikibazo ni uko rimwe na rimwe tumusiga. Tuzi ko tugendana nawe iyo tugiye mu mirimo imwe n'imwe, iyo turimo kuvuga mu ndimi, yewe niyo tugiye kubwiriza turamusiga, kuko tuzi ko tubikora ni imbaraga zacu n'ubushobozi bwacu, bigatuma umusaruro uba mukeya. Inshuro nyinshi duhakana ibintu byinshi, tukavuga ngo ntitubizi, ntitwanabibasha, ariko yaduhamagariye gufatanya n'umwana wayo. Haleluya! Bikorinto ba mbere igice cya 1 umurongo wa 9: Imana niyo kwizerwa, yaraguhamagaye utabigizemo uruhare, utabisabye, utabishatse, kubw'umugambi yari igufitiye kuva kera ijya kukubumba mu nda ya mama wawe, kubw'umugambi yari igufitiye kuva kera muri bya bindi byose yanditse mu gitabo cyawe hatarabaho n'umunsi n'umwe. Aleluya! Iraguhamagara, irampamagara kugira ngo ufatanye n'umwana wayo Yesu Kirisito umwami wacu. Amen. Kugufatanya n'umwana wayo niko kuzanshoboza kuzasohoza rya yerekwa nawe n'Imana. Haleluya! Kuzasohoza ya vision, ya shusho Imana yaguhaye, yaba iy'ubuzima bwawe, yaba iy'ibyo uzakorana n'Imana. Reka tumuhe icyubahiro. Haleluya! Aragikwiriye Umwami w'abami. Numusiga uzarinda usaza bikiri hariya nawe uri hariya, ariko nimugendana, numwemerera mugafatanya koko, ibyo yakuvuzeho, ibyo yakubwiye bizasohozwa. Haleluya! Imana ibaha umugisha. Reka duhaguruke dusenga Imana. Ufite umuntu umufatanyije, ntabwo uri wenyine. Uyu mufatanyije afite imbaraga zo guhuhisha ikiriri cy'umuyaga mwinshi, afite imbaraga zo guca inzira aho zitari, afite imbaraga zo kuzana ibyangombwa byose, afite imbaraga zo kuzana abantu bose bakenewe, afite imbaraga zo kuguhuza n'amaronko ukeneye, zo kuguhuza na finance ukeneye, zo kuguhuza n'amafaranga ukeneye, kugira ngo ya shusho, ya foto wahawe n'Imana.